Ku mwana umvire ku mugabo icyitwa icyanjye cyose. Kugeza na n'isaha arashya nyitinda. Nakubwiye ko kikumiyeho, ahubwo noneho kiraje kikwakiriho. Ko nkanjye nk'inshoreke ngenda bizi ko njye afite imitungo, aragenda akagurisha inka imwe, niba yigurisha 400,000 ankubitamo 100. Urusha nyina umwana imbabazi bashaka kumurya. Barankubise, ahubwo we baguha mama wawe. Kugira ngo umugore ankubite ku gikuta ni uko yari ari iwe, ariko umva Roza we, bayi. Ahubwo ntiyagukubita muri wese, yewe ari njyewe. Wewe nawe utanunga urutoki nawe. Nta gutunga urutoki we kundi, nta cyiza cy'indaya. Akuha ubundi abagore b'iki gihe mwabaye. Nta cyiza cy'indaya. Ese ubundi muzaba wakwizera tukigendera, ubundi ngo ndabe umugore yazakwica? Umva, nimugire vuba mugende mwumvire aha rwose. Wakwizera ubundi tukigendera, ko karingewe kwikundira, karingewe ukiri mutoya, karingewe wajya ukwihera keya. Uyu mugore ko nawe yabaye inshinzi. Ariko mwihorere, azanyice, nzaguma aha tuzarebana, ariko azanyica sha. Muzaguma hehe? Hasa ni ahantu waguma wambwira ko unyikundira, ubundi n'ubundi kankubwire muze amenye ko ari njyewe ukunda, n'ubundi uyu mugore wawe simukwiranye. Reka mbikubwire, ari aha ndakwanga wa mukobwa we, ntabwo nigeze nkumenya rwose. Surabona numve uravuze guki? Narakubwiye se ngo nzakurongora nkutunge. Wishimishije ngo guki? Ntabwo nigeze awe mbwira ko awe nzagutunga. uzi ko abantu b'iki gihe basaze. Ntabwo nigeze nkubwira ko nzagutunga, kuko Vivian yari mutunze, none nawe atangiye kuntunga ku mushito. Ngo njye ntabwo nkunda? Musi unkunda? Reka reka. Umva, atankubwira, umva, uzanyifuza n'ubundi ndikorera uyu mugore wawe, n'ubundi azakwiyicira wenda. Vana ariko intonganya mu rugo wa Ubundi se mugore. reka nkubaze, ubundi yagukundaga, ubundi ni iki cyiza cyawe se azi ubundi? Usibye kumubera kumuhombya. Afite agahuya birigitana muri ibi bikanzu. Ngo ngewe ngo nuka agahuyu? Si agahuya birigitanye muri ibyo bikanzu. Iyo turi kumwe uranga ngo ni igihe cy'izubazuba, ukavuga ngo uyu mugore wawe ngo nawe ngo afite agahuyu, ngo aranashaje, urumva? None uri kumureba, uri kugira ngo akubabare, wenda azakwice du. Ndagukarabye, ntuzongere no kumvugisha, niwongera kunza imbere nzaku Muko ntubone nakwihoreye ngo ukomeze kwigira ubwo buntu ntazi, nta soni. Nakubwiye ngo umufate umujyane, mu gihe udashoboye kumujyana unsohokere mu rugo ugende. Inzira yakuzanye urayizi, sinongere kubisubiramo. Niba uri umuntu wumva, mbona ivumbi mbura umuntu. Umva, si isazira yawe uri kuvuga, n'ubundi icyo namupfaga ni amafaranga, none amafaranga yarashize, ubu bayi. Yarashize? Urumva yarashize ko umuntu umusaza nawe. Ko yashize se wari uri kumwinginga mwiki? Mbere nakubwiye ngo mbure umuntu mbona ivumbi, ntabwo urimo kumva. Ubu utegereje iki kintu? Papa uracyari muzima? Ntazi kukuvuye. Njye mbona hano. Nyoko yanyishe. Mwana, umeze neza? Nyoko yanyishe, yanize, habuze niwantabara wa mwana we. Mwana, umeze neza? None se bite? Nese urabona pa Yanyishe ukicwa n'umusonga, reka yanize. Mama, ibi bintu wabikoze? Mwana wa, umva nkubwire, ni ukuri kwihangana nanjye aho bigeze kurarangiye pe. Ndebera so, urebe uyu nguyu afata amasafuriya yose twakoreshaga, ubonye afata amasuka yose twakoreshaga, byose abifata abigurishe. Yabifasha arabigurisha, abihereza ba bandi bagenda bagura ibyuma. Nari ngiye guhaha, isa abizi neza ko ngiye guhaha, musize hano. Ngarutse sanga ntawe uhari, amasafuriya yagurishije, ibyo dukoresha byose yabigurishije mu njyamani. Mwana, Ntabwo byashoboka. Kandi ndi kubikubwira, si nguyu se? Mwana, ndajya kumubeshyera kandi nawe ahibereye. Uyu nguyu se yageze hano twe ko twamusize muri banya? Ngo si ibibazo. Rekana n'ingirwamakobwa. Si uri guseka iki hano? Si nyoko, si umwana, si se, mwese ndabona mumeze kimwe, mwana yo mu ijuru. Ako se ubundi wowe sinaguherekana nkubwira ngo umvire mu rugo? Ituruka he? Ah, musaza wawe waje tukigendera. Araza. Ajya Mugende. hehe? Mujya hehe? Iyi ni ya ndaya bita ngo ni Sisiriya, niba ari Sisiriya yari yarayogoje. Ubu si uyu Banyahe nguyu yose. yakurusha iki? Soni mukobwa, ingirwa mukobwa. Abakobwa Ubu rero warahiriye, urahirira ngo Sisi yagutwariye umugabo. Nta mugabo wawe nshaka. Turi inshuti Waruje bisanzwe. kumureba. Ko ntawe ushaka, akaba yakubwiye ko atagukeneye, nkaba ndi kukubwira ngo umvire mu rugo, nawe yakubwiye ko atagukeneye ngo umuvire mu rugo, utegereje iki kintu? Reka rero nkubwire wa mugore we, ujye uryama noneho usinzire. Umugore ni mama wawe. Umva we mwa, ntunshingaho nawe, urumva singana nawe ntumenyere. Mbese ndi igiti bashinga? Ndakwiyamye, yaba umwana, yaba se, yaba nyina, mwese mwese muri Umva kimwe. Mbese nkubwire birakure, mukobwa. wazareba ayo magutiya yawe ugenda Mvira ku ujyamo. mwana, umvire ku mugabo, icyitwa icyanjye cyose ukigendere kure. Bitabaye ibyo waza kubona Vivian uwo ndi we neza. Mwese ubu umugabo uramukunda ra? Wampaye amazi? Reba ukuntu umugize. Ndamukunda. Baguha amazi? Reba ukuntu wamugize. Urambaza, umbaza iki wowe? Urinde wo Wampaye kumbaza? amazi, Vivi? Nta soni. Maze wamubaye tukaza tukigendera. Ubundi ajya he? Akunda abantu n'abasaza. Umva nkubwire muko, sohokera mu rugo ugende, sinongera no kumusubiramo. Arimo arasamba, nta soni. Umufitiye impuhwe se? Nazimugirira. Urusha nyina umwana imbabazi, bashaka kumurya. Sohoka ugende. Urandebera. Ahe. Yankuyemo umutima. Mana cyubahiro we, yaranyishe we. Mana yo mu ijuru, ariko se ubundi iransazira, ubundi kurwana ni iki? Nta bituza, nta mafaranga agaragara mazima agira. Ubundi ndi kurwana ni iki? Nazongeye kumva, sinzongeye no kumuvugisha uriya mugore. Bana kanitaye. Ako gahe urandebera, urabona yuko yongeye akagaruka hano. Ubu se tuvuga ko mutari kuva twagera hano mutarahura? Nawe utigeze umubwira aho twimukiye? Reka da, ntabyo namubwiye, ariko se duhuriye ku ntegera na telefoni. Mubwira muhuriye he? Ubundi se mwari musanzwe Wampaye muhuriye? amazi, Vivi? Amazi? Wampaye amazi ukagira? Gahi, ndashaka ko ibyanjye nawe aka kanya bisobanuka. Bitabaye ibyo umbwire mfate umwanzuro wanjye. Ese noneho kupfunutse he? Kandi iri zuba ntabwo riragusiga amahoro, wandayawe, ntabwo riragusiga amahoro. Kugeza na n'isaha urashya nyita indaya. Nakubwiye ko kikumiyeho, ahubwo noneho kiraje kikwakireho. Umva sha, iri zuba ntiritakwakiraho. Upfupfunutse hehe? Ubuse twahuriye ahangaha uri muhiga muzehe Gahini, none turongeye turahahuriye. Wambwira uhiga iki ahangaha? Ako si ibibazo. Urahiga iki? Utaranabaza wenda ngo uvuye he cyangwa uri kuva he, uhise unyita indaya. Gahi, kanguka, ndashaka ko njye nawe tuganira ibibazo byanjye nawe bigakemuka, bitihise ngafata undi mwanzuro. Utinyuka ubizi neza ko nta handi hantu dufite ho gukura ibindi. Se koko byose yarabigurishije? Ubu namubeshyera so kumuzi? Wampaye amazi? Isa kumuzi amahane ye, wamubeshyera akaba akicaye ahangaha ataragukubita? Ko wabigurishije. Kanguka Gahi, ndashaka ukanguke tuganire kuri iki kibazo bwa mbere n'ubwa nyuma. Ibi bintu wabitewe n'iki koko? Inyota. Inyota yo kuba wafata ibikoresho byose dukoresha. None se wumvaga tutazongera kurya? Nzi ko nta kindi kintu kijya kikugenza wowe uretse gusenya ingo z'abandi no guhiga abagabo b'abandi. Sha, iri zuba ryo rirakwakiye pe, rirakwakiye kandi uzabibona. Ko wihanagura se nk'umuntu wagira ngo ubyutse mu bihuru, ibishokoro ndeba byakurenze, ubyutse? Kuko nzi neza ko nta kindi kintu kijya kikugenza uretse kujya gusenya ingo z'abandi, wowe wasanga uri muhiga muzehe Gahinda. Reka rero nkubwire Roza rero. Urumva ubushize twaratonganye, urumva twaratonganye ubushize turashwana, noneho kamva kamubwiza ukuri. Aha nguteze yombi rero mara. Gahinda noneho wari uzi ko yaje muri izi karitsiye. Ngo? Gahinda. Wamubonye? Niba ushaka ko twumvikana ugiye kumbwiza ukuri, bitabaye ibyo Gahi, ibyo wigira byose ukurikira iriya ndaya yawe Cecile, sibyo pe? Ndananiwe. Nagiye ndi kugenda muri iyi karitsiye, hari undi muntu nari nje kureba. Ubwo mba ndagiye ndi kugenda muri iyi karitsiye, mbamuye n'umusore. Ngo ni Nkagira inkuru Suzi n'umuntu wo Suzi kuyibara wa rero. muhungu ukunda kuza avuga ngo dore ibyuma, dore ibyuma, dore ibyuma. Ndamuzi, ibyuma bishaje. Wa muhungu uvuga akajwi gatoya, usa nkaho ari mugufi. Muzi wa wundi mugufi ureshya n'ifuni ihamba imbwa. Yaha, muhungu. Akareshya n'ibibazo bya ikirere. Yego, nuwo rwose. Umuhungu tuba turakubitanye n'agafuka, ari kuza yiruka yahagira. Ndabona hasi wa muhungu we, uvuye he? Ngo mvuye ngo kwa muzehe Gahinda. Mbageze nawe aba arantungira urutoki ati: "Genda kuri iyi nzu, niho bimukiye." Mba ndagiye, nsanga umugore we, wa mugore we, nsanga yamujwigirije urufuzi rwaje ya ameze gutya. Cyo mbwira, yamujwigirize kubera iki se? Ngo niba ngo nagiye nsanga umugabo ari kumubwira ngo yagurishije ibyuma na by'umuhungu we. Oya, ariko wivuga unkoraho, niba ugira ngo nanjye nzajye njya guhiga abagabo b'abandi. Oya, ntiwongere kunkoraho. Ntabwo nongere. Ubwo ni uko. Cyangwa n'uwo wamubwiye ngo abigurishe amafaranga yaguhe, ndabizi nawe ko ukunda kumukura. Ndetse twaherukanaga. Ntaherukana? Mbabarira, nabwirwa n'iki se ko mudaherukana? Nari naramubuze, narakennye, kugira ngo nari ndimo mushakira kugira ngo nawe nyine uri kubyumva. Wari warakennye. Urumva, ni uko umugore turashashakana, turatongana, turatongana. Ikintu kimbabaje ni uko Gahinda mbwiye ngo mfite agahuyu. None se utakagira ubundi, uri umugore we? Cyawe ni ukugenda ukura abantu, ntanabizi, ahubwo niyo avuga ko yuko ugenda ujojoba. Nyine umva nkubwire ukuntu byagenze. Arangije arabangonuka agahuyu ngo ningende, kandi nanjye iyo turi kumwe abwira ko uriya mugore we nawe nganuka agahuyu, maze ashaka umugore aba aranyihaye. Agakombe hajya. Kubizi byose wabitanze, uragira ngo mbikure hehe? Ntebuze wowe ukagira abana we. Ah, ngo uteruze se ubaye amazi arimo atarimo na litiro 2. Reka ndebe ko nisunika. Aha. Kugira ngo utazabura ibyara ngo ni bene Gatabazi. Amazi atarimo na litiro na zingahe? Urahaze? Wari umugaje, basigaye n'ibinyuma. Ndaguha ibiryo se ndabitekera mu ki, kubizi neza ko wabigurije? Ariko gayi, reka nkubwire, nutisubiraho ngo wisubireho sha, ndakurahiye n'abo ba Sisiriya sinzi ko hari icyo bakumarira usibye ngewe Kanyamiro. N'akakana k'agakobwa kakandi gatangiye gupfundura amabere kaba karaje, baranyihaye, barankubise. Ahubwo we baguha mama wawe. Ntacyo n'ubundi namupfaga, sinzongera no kumuvugisha. Umva, niwongera kubona nongeye kuvugisha uriya musaza, uzangaye. Ariko ubundi se Siri, reka nkubaze, ubundi yakuvugishaga ku mwana umuhekeye, yakuvugishaga ku giki? Eh? Kugenda wehuruza gusa, ibyawe n'ibyo aguha gusa ukarya, nta kindi kujya. Umva, ahubwo ngewe nkwibwiriye nk'umuntu ugukunda, wareka uburaya, kuko nutareka uburaya uzasigara ugenda nta n'ibirenge ukigira, bazaguca n'amaguru, ahasigaye ujye ugenda ukambakamba. Oh, ni uko utabizi, ntabwo uzi ukuntu uriya musaza arekura. Aha, komeza ukataza. Umva. Njyewe umbabarira, ahubwo nanjye uzajye kunyereka aho Viviana ye yimukiye, nanjye nzajye kumusura. Ah, ni muri ya santere handi haraguru, ni inzu iri ku muhanda ya konoshi. Nabonye noneho baranimukiye ahantu heza. Kuva bagenda ntabwo ndababona. Uzagenda nyine uzababona, ariko njye uriya musaza namwanze. Wamwanze se ubundi yagukuragaho iki? Ahubwo Imana ishimwe kuba utazongera gusubira mu rugo rw'abandi. Umva, niyo bakunjugunyiraho umuriro. Uriya mugore ngomba kumubabaza n'undi munsi akajya avuga ngo nawe n'indaya yitwa Sisiriya mu buzima no mu mateka. Ni ukuri kwihoraho, uko nafashe umwanzuro wo kuva muri Banyaka niko nzafata n'undi, kandi uwo nzafata uzawumenya ari uko waje hano ukambura. Ese nta nubwo uba wumva waba ni ishema ry'abana bawe, cyangwa abana bawe ngo babe ishema ryawe? Kandi aze ku gikuta cy'inzu. Wasanga yarakangutse, takiri nka kwa kundi twari duturanye. Noneho ubu wasanga amaze kumenya ubwenge, nawe azi icyo gukora. Azakwereka ko indaya batiganye, azagukoma ku buryo uzagenda noneho usigaye ugiye kumusaba imbabazi. Nashaka akanguke cyangwa arorere, ubu noneho Sisiriya nje n'umugabo wongeye kugwe, wenda umva, wenda nzajya gushaka n'imiti. Uriya mugore noneho nje nari nariyannye mvuga ngo iki ni iki, wakuze ukuntu acuraguye aha kugira ngo umugore ankubite ku gikuta, ni uko yari ari iwe. Ariko umva Roza we, bye, ndagiye. Ahubwo ntiyagukubita muri wese, ngewe ari ngewe. Wewe nawe utantunga urutoki nawe. Nta gutunga urutoki. We. Nta cyiza cyiza. Akuha ubundi abagore b'iki gihe mwabaye. Genda rogotwa, genda, sinkeneye kumva ibyo unanga. Umva, uvuge cyangwa urorere, noneho umva ugiye kumva noneho ukunenge Sisiri, nta soni. Ubwo rero mugiye gufatanya none ubonye umugambo noneho ujyana muri banyahe ngo bankubise. Ntuzanjyaneho amagambo. Nzabujyana. Oh. Uriya mugore nawe aranyihaye sha w'umuturanyi sha. Kandi abasa waciye ugenda atari uciye ugaruka bigenze bite? We ntabwo bizi Imana, isura y'ukuntu bangize. None se baguhaye nyoko nakubwiye ngo nujyayo barakutimbagura. We ntabwo bizi agiye ubwo rero nzi ko wa mugore we ngo yitonda ngana akana keza uzi ibintu ankoreye. Arankubise baza mu mateka. Ariko nari nakubwiye ngo nugenda barakudira. Ariko uriya mugore mana nanjye ngiye kumukorera. Nimunahura uzayimubwira. Yarazi noneho nitondaga nkigira akana keza. Uriya mugabo w'icyambere cyose simukunda ni ukumukura amafaranga uri kumva noneho njenje n'aka kana k'agakobwa gatangiye gushinga amabere nako karaje baramfatanya noneho ndavuze ati ninkubita nyina urumva n'undi uriya mugore ntabwo yanshobora yari ari mu rugo rwe ndavuze ati ninkubita nyina kariya kana karawurutura nk'igiti kankubita mu mugongo urumva mpavane ubumuga ndamwihoreye icyo arankurura ibishura arankurura uzi ko ankuriye gutya arankubita ku gikuta ntabwo azi ndaye icyo ari cyo. Inzu ndari ugiye kugirayo nabonye arivobera. We bagituye muri banyahe yaritondaga ari umugore witonda mbona namufatira ariko ubu ngubu yahindutse yanyeretse nanjye ngiye kumwereka uwo ndiwe. Sinzi mubonye ubu ngubu naramubonye amaca njya kwigurira ibyuma pe ariko nabonye arivuba ukuntu nabonye anagane ku musaza mu kirere se buriya nka bariya abana bo bari kubaha ikihe kinyabupfura. Ibyo ngibyo ntabwo bindebye by'abana be icyo mba nkeneye ni amafaranga yo nta musaza nta kindi ubwo ngubwo mba nimwongera no guhura. Basi uriya musaza afite amafaranga agurisha amasafuriya yo mu rugo. We ntabwo uzi ahantu akura apfupfunyura amafaranga. Ayakura ese buriya? Afite imitungo mu ntara uriya mugore atazi niyo mpamvu ngirirwa mugenda. None akajya kugurisha amasafuriya uzi ukuntu n'amafaranga namuhaye. Aba ari kwijijisha nyine kugira ngo uriya mugore atabimenya ariko nkanjye nk'inshoreke ngenda abizi ko njye afite imitungo aragenda akagurisha inka imwe niba yigurisha 400,000 ankubitamo 100. Mva musore bayi bayi kanigendera. Nigendere nzamenye ibyanyu. Aha sawa nyine. Amazi bamuhaye n'ibiryo ko numva amazi bamuhaye atangiye kunywa mu nda. Ariko mana yanjye.